Ariko nanibagiwe kuvugisha wa mujama wanjye ba, kandi aheruka gukora impanuka. Reka muhamagare nze mubaze ukuntu bimeze. Wanjye noneho kadafata telefone, bimeze bite? Yararembye se ngo mbimenye? Bana, ko mbona ari danger. Iyo ni ikibazo gikomeye cyane, ntabwo nabyumva, ariko nawe akunda kugenda yiruka, simbyumva. Nongere muhamagare numve rwose, kuko ibi ntabwo mbyumva. Yabaye ikira ni buhoro, asubiye mu bitaro se? Reka duherukana mu kwezi gushize. Nta mwana w'umuhungu rwose, kuko yari afite n'umutima mwiza koko. Mana nyagasani, ibaze ni ukuri kw'Imana. Oya, ndamukupa rwose. Sha, reka njya kureba mushuti wanjye, nyeka ubu ngubu yararembye. Eba mana, bimeze bite? Byiza, boss wanjye. Biragenda? Biragenda, nta hirya. Amakuru se? Amakuru yari meza. Mwana, ko naguhamagaye se nkakubura? Ah, telefone yanjye nayo yasize mu rugo man, ubu ngubu yarasize cyagenze yanjye kugura imiti muri farumasi, niyo mpamvu. Ko naguhamagaye telefone igacamo, ikabura n'uwuyifata. Ubwo gihe nari kukureba, muhungu wanjye kabisa, wihangane kabisa. Reka tugere hariya ruguru, ubundi niba utari busubire mu rugo, njye kugura basi n'agafata ukanywa. Dore mu burwayi bwawe, sibyo? Tugende ntarebe umuhungu wanjye. Gafanta nta kibazo kukanywa, ntabwo ngikikanywa kubera ko nsigaye ningura agacupa, tuzakagura ubutaha, nta kibazo. Nazakanywa amaze gukira. Wanjye, reka tugereyo, ntabwo wabura n'ikintu na kimwe wafata hariya ruguru. Njye ngomba kukurwaza n'inshuti yawe, sibyo? Wa, urakoze cyane. Rero nta ribi, tumaze tuhagere. Rero hantu muzana kujya kuri aka ni ahangaha, kugira ngo uze ugafate, hanyuma tugire mwakire nk'umuntu rwose warwaye, mufashe. This is Ngwino hano. Karame bakiriya, ndaje. Bakiriza iki? Hari iki? Hari fanta, energy, mitsingi, Knowless, icyuma, warage, uga. Nawe ubwawe urahashye. Nanjye ndahari. Aha uranzanira fanta. Shaka fanta. Wowe turakuzanira iki? Nkeneye ntacyo murazana yonyine. Uranywa energy? Isheni. Koze umukobwa mwiza ufite igikundiro, urakunzwe rwose. Haraza n'izindi. Sha, ata sinzayimukira. Yanjye hano niho njya nywera, njya nkunda kuza gufatira agacupa hano. Rero mbashije kuza kugira ngo nkwereke, ni ahangaha njya gufatira amasaha ya nimugoroba, ni ahangaha niyo mvuye mu kazi. Urakoze cyane inshuti yanjye kuba urangezeho cyane, kuba ngo n'agafata twari twanasangiye, bamusize inshuti zose bazarangiza imbaye n'imigezi. Ikibazo inshuti yanjye, ni ukuri nzajya muba hafi igihe cyose, kuko buriya inshuti iruta umupfu. Cyane, Imana iguhe umugisha. Ikibazo inshuti yanjye, naho ubutaha. Sawa rero, ubwo reka njya mu kazi, nimba ndaza kukuvugisha inshuti yanjye. Urakoze cyane.